Zaburi ya 17. Gusenga kwa Dawidi. Uwiteka, umva iby'ukuri byanjye, tyariza ugutwi gutaka kwanjye, tegera ugutwi gusenga kwanjye kudaturuka mu minwa iryarya. Urubanza rwanjye ruturuka imbere yawe, amaso yawe arebe ibitunganye. Wagerageje umutima wanjye, wangendereye nijoro, warantase ntiwambonana umugambi mubi. Namaramaje kudacumuza ururimi rwanjye. Ku by'imirimo y'abantu, kwitondera ijambo ry'iminwa yawe niko kumpa kwirinda inzira z'abanyarugomo. Intambwe zanjye zikomerera mu nzira zawe, ibirenge byanjye ntibinyerera. Mana, ndakwambaje kuko uri bunsubize, ntegera ugutwi wumve ibyo mvuga. Erekana imbabazi zawe z'igitangaza, wowe ukiza abakwiringira, ababahagurukira ubakirishe ukuboko kwawe kw'iburyo. Undinde nk'imboni y'ijisho, umpishe mu gicucu cy'amababa yawe. Umpishe abanyabyaha banyanga, nibo banzi banjye bashaka kunyica bangotse. Bakinze imitima yabo, akanwa kabo bakavugisha iby'ubwibone, none bagose intambwe zacu, baduhangiye amaso kudutsinda hasi. Ahwanye n'intare ifite ipfa ry'icyo yafata, nk'umugunzu w'intare uwikirira mu bico. Uwiteka, haguruka, umuhagarare imbere, umutsinde hasi, ukize umutima wanjye umunyabyaha, uwukirishe inkota yawe. Uwiteka, uwukize abantu, uwukirishe ukuboko kwawe, nibo bantu b'isi bafite umugabane wabo muri ubu bugingo. Inda zabo uzihaze ubutunzi bwawe, bahage abana b'abahungu, ibintu byabo bisigare babisigire impinja zabo. Njyeweho nzareba mu maso hawe nkiranuka, mu ikanguka ryanjye nzahaga ishusho yawe. Amen.